N'inkoni ntabwo nkoma amahanga, ahubwo ni umusoda n'umugugu, nk'umushumba n'umushoferi, ufite ingoyi, ufite kategori mutabangamaye na wa nono. Burya ibucobe hari amaronko, bucobe hari amaronko. Ndamukunda Sebuhogo utadeyuka, ruti rurerure mu batsobe. Burya nari nicaye bugorobye, icyo gihe nakunda agakumva amakuru, nuko nkumva yo kuri BBC ndetse na radiyo Muhabura, nuko numva ihabura abantu ngo bari hanze batahuke. Mbyumva neza nkanezurukana, nuko inka zirimuka zirakunga, zica kwa Mugongo na Rukabukira na Rutungu na Burindo, Nyamururu zayambutse Rijabye Nyezi, zica nkaha yo kwa Kagorora. Igihe nigereye ibihambwe, nuko ruteteseze isoko ry'amacupa, rutunge abazamura rutetera kintu, nuko mbonera irengerera abazayirwa, ica mu gahanda kayimatanda iwabo wa mwazi nabambanyure, nuko mbasezeraho mbapepera ntiburya bayi bayi nsubiye i Rwanda ni kandi ntashye mu rwa Gasabo, ntibarya wampamagaye mvugira amazi atangire ibisigaye inyuma. Igihe nigereye ku mushaki nterera amaso ndora mu kibaya, ariko abenshi barahirira kuko natojwe kuvuga Imana, nuko akenda nari mfite ngapfukamaho ndagize impano urugendo rwacu, maze nkazimuka nta gihunga kuko zari zizeye iryo sengesho. Sake zahanyuze rijigije umurindi uryana muri icyo kibaya, bucya twigereye kuri Goma. Igihe nigereye ku mupaka masanga inkotanyi z'amarere zarimo Gasasira na Gashabuka, bakaba abana bo mu Ndinda. Nari maze imyaka 3 ntababona, nabaherukaga mbaherekeje umunsi binjira igisirikare tariki ya 1 91. Nuko mbasanganira mbasekera, igihe nashakaga kubaramutsa, ariko numva ikiniga kije kandi kivanze n'ibyishimo, nuko mbyina insinzi na Ruhatambuga banga kuzitindagira ku mupaka ngo zitaza kuhandura ikibagarira. Zica mu makona ya Sepejeri mu Gisaza hanyuze zitebanwa, zica kure y'Imeheramihigo, masanga abantu bari gutaha, bamwe baturutse iya Karehe abandi baturutse iya Rucuro. Nyamara nanjye nturutse i Masisi, igihe nashakaga kubaramutsa, nuko inka ya Rucyahanira nkubiriza mu mwanya wo kubaramutsa, ntiburya zakubiye ku muzi sebe yazayinyuze mu rubavu. Igihe zirushye ku Nyundo, ingoro zirera imbere ya Keyaka, umurindi uryana muri Nyakiriba, ndamutse yimuka mu mibende zirema inama imbere ya Nkamira, zinywa imizingo zihangaje kandi ari imizingo umugezi w'igihe. Nuko bucya ari ku isabato njya gushima, nshima Imana rugira byiza, nishimwe Imana ishobora byose, waturinze amajya n'amaza. Niburya na wa musozi biruhanya tuzawambukana ubutwari kandi tuwambuke turirimba. Nuko mpindukiye dutashye, nsanga Rucyahana avuye gutata mutura, nuko asanga iyo mpumuro wambona ariba nawe yazihaye igugu zirahena. Mbonye atozi minira ibanga kandi aho baradushyingiye Nyabashumba mubyeyi mwiza nyina wa Marita. Zirya ubwatsi bw'isuka muri Mutura, zirisha Bunjuri na Bunyombe, zirya ubugeshi buto na Bukuru, zirya ibigori muri Makuriza, nuko iraribura inzira guhinyuka inzwe yabira udusarasi, bucya zitanguranwa gutaha. Icyo gihe Mudende yari ingamba, ubwatsi bwako n'amajoro, nuko zigaba ibyitwe nk'abasirikari, bucya zitanguranwa gutaha. Mbonye akazuba gatoboye ijoro, nuko zihemba ubunyana bwazo, zirabona zongerwa Nyabishongo, nzishora utubimbiro twanduranye dutukuza amahembe y'ishoza mihigo. Kandi rwaturango mu rw'imbonwi mbonera zakubwize ruremazi ndatwa ziyandikira ubushefu nimureke zitataguze imitazi zirya amarindiri bukinanyana ndamutse yanyoye umusemburo imbere ya muhe ni mu marembo arora ku rugo rwe mafite ishashi ishokoje neshe nubigishoki iri kwikiringita amaziga atahiri gukokereza nkunda kubera nyina amahirika mfite n'ibyayi nagize imbizo n'ubundi irakamirwa abadongi iyandereye abana ntibabibikore hano n'ubwenge n'igihagararo kandi umwana wanyoye amata agira ingabo. Ntabwo nshaka kurambanya nari mfite byinshi byo kubabwira ariko ni byiza ko twubahiriza tayimu no mu rusengero harakenewe. Burya ni rwigereza intwari duserekana ababishe rya mudasobwa ntwari ryese umukinzi aho nararamvuye mu ngugu gitaramo. Burya nahuye na Ruziga ntoza mbwira intahira z'iburinde nanjye mbanza kumutembereza mutera urutigu rutete mu ntunga z'ibituga agiye kwiyagana asanga ryamushegeshe aremera araboroga ntishira amarere mukandagire nduwa ruzirabwoba mu ruziranyenzi rwa Nyanza mpora nizihiwe n'umukono mukomeza ibirindiro bya mukina ababisha bakarana nabakubiye mu rugo bandindiyemo nabarasa ndabatatanya ndabatinda nk'ikiraro rwitabira ntambara rwa mudahunga umuheto ubuza abakinzi kwishima narishinze mu ihindi ndikuramwe ry'abahungu bakunda mu isesero rya Gashari nshishirize bishenga musangugira ibata ku nzira nkurushaburira kurinda tubwira ukuntu watambiye intoro rukuba rukubanye na murashinga naga intambara ihuye na ba Rusakara no mutwe intwari birangumba ndisonga rishita ababisha iya rugongesha mugabo nyirurugero mvuga nk'indamutse indore igivuga nkayibungira nkayitabara itarahogora byemeza ntazanyuze shoka n'inkuyo none nibagushimira ndabizi kwa Buseye nta kintu bahaburira rwose maze uburetseho gatoya. Burya ndaje kagira neza rukema mpunzi nkubirakajwe n'induru n'ikebutse rucyahana nkemba amayo umuheto wanjye Sebihoga ubonye ubwiza bukomeza ntwari ufite umukinzi ko rusatira ntambara. Burya nicumuri baguka guhamya sindakari bana insibishyamba ribyaye nkubane nabagabije uw'indongozi abakogoto matera ubwoba bikabuye bajya guhunga amanywa yihangu nyahindura igicuku mbahundikiza igihu bakubita mbamara inkumbiri bimburana urugamba rw'umuheto ishyamba ry'ibwaro ndicamo inkubane inkomane zisukiranye mu inkomero ijoro ryagiye gutandukana imihana bari bihariye tuyihumurizanye inkubito maze mbirindukana ifuruta njya kubereka Sebasengwa ntibawugwabiza abagerangamo abakunyu bawugize igitaramo abaheshi barandirimba isonga sinihakana murekezi ndumukomeza pere ibirindiro bya mukina ubukomeza buhuriranye n'ubukatsa usanga n'abaye ingugu mu mubiri mwe na Sambo nigaba mbakorera ibikinizo barirenga amasika adashize njye bari.